Nanjye rero ndi umwe mu bantu bakunda umuntu, umuhanzi akaba n'umunyamakuru bita Yago. Numvise ibintu byo kuvuga ngo Big Energy nyine ntago byafashwe neza, ariko ubusanzwe abahanzi bagira abo bafana babo bakabita amazina, twatanga ingero Dream Boys yari ifite abo bita Indatwa n'Inkesha, ndakeka n'ubu bagihari. Riderman agira abantu, nubwo nawe afite lebo yitwa Ibisumizi, wumvishe nk'umuntu afashe ama episode y'ibiganiro ni urugero, akavuga ati Yago arashinjwa kurongora umwana, arashinjwa gufata amavideo, arashinjwa ibi n'ibi n'ibi, ugahora ubikoramo episode. Nk'aho wagira inama uwo mukobwa kujya kugana ribu no kuba byonyine wakwemera kwakira ibirego. Ibintu nk'ibyo ngibyo bimeze nk'ibirego birimo gusebanya, nubwo byaba ari ukuri ariko ntago wowe uba ubizi. Ibyo bintu bita ama operasiyo rero nibyo bituma abanyarwanda mu mitima yabo hahoramo icyo kintu kihangana, muribuka Team BB. Ibyo bintu nabyo byafashe indi ntera ariko bisa nk'ibicecetse gusa. Izo story zizanwa mu mitima yacu n'abanyamakuru n'aba influencers. Hello ladies and gentlemen, welcome again to Hustle Young Show KGL. Harashize iminsi tutabonana, tutavugana. Murabizi ubu buzima nyine hari ukuntu umuntu agenda akajya mu bindi, ariko still igitekerezo mba nkigifite. Nabuze umwanya neza neza wo gukora ama vlog yanjye, ariko soon ndaba nongeye kuyabashyiriraho. Ariko nanahinduye igitekerezo, hari indi channel mfite yitwa DJ KGL Show. Iyo ngiyo niyo nshaka kuzajya nshyiraho vlog. Mwagenda mukayireba, ifite aba subscribers 900, bishyira 10. Ibaho umuziki, ibaho mix ku bantu bakunda umuziki. Ubwo rero ndashaka kugira ngo ababishaka, abankunda, abashaka kunsupportinga dushiftinge, naho tugende tuhakoreho subscribe. Ibiganiro byinshi ndashaka kubitegura, hari ibintu byinshi by'imbogamizi nagize, ariko muri rusange ndagarutse ubu ngubu. Nshaka ko iyi channel nzajya nyishyiraho ibi biganiro nk'uko muzi twatangiye. Vlog nkazikuraho nkazishyira kuri iyo channel yindi yitwa DJ KGL Show. Ubwo rero muze mwicare twongere tujye tuganira nk'uko natangiye iyi channel, tuganira ku bintu byinshi bitandukanye muri sosiyete yacu. Bo kuri uyu munsi rero ndagira ngo duhere kuri Saga. Icyo abarundi bita Saga ni ubwo ni nk'iki mu Kinyarwanda? Niba ari nk'ikibazo, sinzi, ariko numvise twaradabusa iyo mvugo ngo ni Saga. Nanjye ntago nsobanukiwe neza mu Kinyarwanda uko nabyita. Niba ubizi shyira hano muri comment, Saga ni iki mu Kinyarwanda? Ubu rero ntatinze, reka turebe kuri topic yacu uyu munsi. Uyu munsi ndashaka kugaruka ku kintu gisa nk'ikiri kuntungura cyane. Mu busanzwe nkunda umuziki, nkakunda showbiz muri rusange, nanayibamo as a DJ. Nubwo njyewe ntari wa muntu wenda ushoutinga, maybe ko n'ibikorwa byanjye bitaragera hejuru cyane muri career, ariko ibyo ntago bimbuza kumenya gukurikirana amakuru y'ibiri kuba kuri social media, yaba ari kuba stari. Ariko ibyo bintu kubera ko abastari nyine tuba tubakunda, ari icyitegererezo cyacu, biragenda bikaaffectinga iki sosiyete yacu, bigakereyamo urwango rimwe na rimwe, bigakereyamo n'ibintu bisa nko guhangana. Kandi wenda rimwe na rimwe byateguwe ari nk'ama pranka, abahanzi ubu bwabo babiziranyeho, bazi ngo tugiye gukora iki,
rezilita zabyo zizaba izi, hakaba ba mastermind abo bantu nabo tuzabavugaho, ariko nabo bajye bamenya uburyo bapuraninga izo pranka zabo cyangwa se banapuraninga uburyo bashaka gushimishamo abafana. Aha rero tumaze iminsi dufite ikibazo sije ko kirimo gisa n'ikinarangira, kuko cyasimbuwe n'ikindi murabizi mu Rwanda muri showbiz niko bimera, haza ikintu kigahitinga yaba ari cyiza yaba ari kibi, ariko ibi nibyo bikunda gutrendinga. Gusa ntago nkuko turi ku muvuduko w'iterambere, ni nako umuvuduko w'ibintu ama ayo masaga ntago abura mu bastari, dore ko ijisho rya kamera riba ribahoraho kuko babyazwa makuru. Ayo makuru rero niyaba akenewe niyo atanga n'amafaranga bigapushinga aba social media influencers, abanyamakuru, gushyira hanze ibyo bintu, hanyuma bikaza gutuma byaffectinga societe. Urumva niba bavuze umuntu ukunda nabi, niba bamugaragaje inkuru mbi, of course birakwaffectinga. Nanjye rero ndi umwe mu bantu bakunda umuntu umuhanzi akaba n'umunyamakuru bita Yago. Numvise ibintu byo kuvuga ngo Big Energy nyine ntago byafashwe neza, ariko ubusanzwe abahanzi bagira abo bafana babo bakabita amazina, twatanga ingero Dream Boys yari ifite abo bita Indatwa n'Inkesha, ndakeka n'ubu bagihari. Bo Riderman agira abantu nubwo nawe afite label yitwa Ibisumizi, agira abantu bitwa Ibisumizi bamukunda. Ni benshi murabizi ibyo bintu byabayeho kuva kera. Umuhanzi agira abantu bamukurikira akanabita amazina. Ba Queensha bari babafite aba nubu barabagira n'abandi, si ibyo byo nuko byajemo ikibazo ariko bundi byari bisanzwe. Ubwo rero njyewe ubwo ndagira ngo wenda kuko bitari sawa, ngereka mvuge ko mfana Yago, nkaba nkunda swagaze, nkaba nkunda ibintu akora, nkaba nkunda uko yitwara, gusa bitanabujije ko umuntu hari igihe atana. Ibyo ngibyo ntago mbigarukaho cyangwa umushinja amakosa, ariko mu bintu yavuze buri wese nk'umuntu mukuru wakuriye mu gihugu cyacu yumvisemo tena. Nubwo wabyirengagiza umufana, nawe kandi ubwe yasabye imbabazi avuga yuko ibyo bintu yakoze ari amakosa. Ariko noneho ntago ngira ngo ngaruke cyangwa mbibutse uko ibyo bintu byagenze, kuko mwari muhari mwese murabizi. Reka rero dutangire mbabwira ngo ni iki. Ubundi ndashaka Yago tumuvugeho ibintu bingahera, tumuvugeho ibintu bitatu adasanzwemo. Ibi mbigarutseho kubera amagambo akomeye yavuze. Buriya Yago agira amagambo akomeye. Yago ni umufana ukomeye w'umuntu bita Radio, nawe wo mu Bugande, umwe wari ufite itsinda ryitwa Radio Wizo cyangwa Radio and Wizo cyangwa Good Life. Kuri njyewe yari umuntu nafataga nyine nk'umuntu nyine udasanzwe. Nimba icyo kintu ariho Yago gikomora, niba ariko aremye ntago mbizi. Anyway, gusa yavuze amagambo akomeye. Avuga liste y'abantu bamuhemukiye wicaye I'm not sure, ariko hari ibyagiye bigaragara wumvishe nk'umuntu afashe ama episode y'ibiganiro. Ni urugero akavuga ati Yago arashinjwa kurongora umwana, arashinjwa gufata ama video, arashinjwa ibi nibi nibi, ugahora ubikoramo episode. Nkaho wagira inama uwo mukobwa kujya kugana ribu no kuba byonyine wakwemera kwakira ibirego. Ibintu nk'ibyo ngibyo bimeze nk'ibirego birimo gusebanya, nubwo byaba ari ukuri ariko ntago wowe uba ubizi. Ibyo bintu bita ama operation rero nibyo bituma abanyarwanda mu mitima yabo hahoramo icyo kintu kihangana. Muri buka team BB
ibyo bintu nabyo byafashe indi ntera ariko bisa nk'ibicecetse gusa izo story zizanwa mu mitima yacu n'abanyamakuru n'aba influencers noneho ubwo ngubwo rero yago ndashaka ko tumurebaho ibintu bitatu bikurikira ndashaka turebe ku kintu cyatumye yago avuga ngo arahunze tuze turebe uburyo ibyo yago byiza yakoze yaba ari mu muziki yaba ari muri ibyo by'ibiganiro bye noneho tugaruke no ku bantu baba barakomerekeje yago bikamupushinga kugeraho ava mu gihugu ndetse akanakora iki akaba yavuga n'ibigize ibyaha yago rero ni umuntu duhereye ku bintu wenda by'ingenzi byagiye bituma atumva ari comfortable mu gihugu hano kavuga ataba abantu kuko wavuga ko yahunze agatsiko ngo nituvuga agatsiko mwumve groupe y'abantu runaka iyo bavuze agatsiko aba ari groupe y'abantu runaka bishyize hamwe bagamije gukora ikintu kimwe ariko hanini abatari cyiza ko ntago wavuga ngo agatsiko k'abanyamasengesho ntago njya numva bakoresha ayo magambo ngo bavuge ngo wenda ngo agatsiko k'abasirikare oya ibyo bintu babivuga akenshi iyo ari ahantu hatari ibintu ari abantu bishyize hamwe kudakora ibintu byiza noneho kugenda kwa yago uko byatangiye urwo ndavuga ko njyewe nabibonye uko mbitekereza kuko ntago njyewe mba muri iriya monde ndi kuvuga ibyo naboneye ku mbuga nkoranyambaga nawe wabonye ntago mvuga ibyo nabwiwe ndavuga ibyo numvishe ibyo nasomye noneho bigatuma yagwa avuga ngo mu myaka ine agize gute yarari mu itotezwa rikomeye cyane wowe uri hanze n'amaso ushobora kutiyumvisha icyo kintu ukavuga ati se ariko ko yago nta muntu wamukozeho wa mujombe urushyi cyangwa mujombe ingumi ko nta bibazo bihari kuko twebwe ntago tubireba ariko hari ibyagiye bigaragarira amaso y'abantu yago yagiye avugwaho cyane inkuru zo kuba yaragiye afata amashusho y'abakobwa bakundanaga cyangwa bagiye baryamana akayashyira hanze hari aho bavugaga ko yayashyiraga hanze hari n'aho bavugaga ko yateraga ubwoba abo bakobwa ababwira yuko nibagira icyo bamuvugaho cyangwa se nibaza n'ibyo bintu by'inda bakajya kubivuga azashyira hanze amafoto yabo ndetse n'amashusho y'ubwambure bwabo hanyuma ubwo nyine ni icyaha bita gukoresha ibikangisho gukangisha umuntu mfite amafoto yawe nzagira gutya mfite amakuru yawe nzayashyira hanze bijyanye n'ubushobozi yago afite bijyanye na platform afite urabyumva ko umuntu ashobora kugira ubwoba akavuga ati reka ibi bintu mbiceceke ibyo ari byo byose noneho yago yago hari ikindi kintu yakoze mu buryo bwo kwidefanda hari umuntu umwe numvisha avuga yagereranyije yago n'umuntu wafashe ipusi cyangwa injangwe akayifungirana mu nzu hanyuma agahondagura injangwe ni gatoya ariko iyo yarakaye ubwo murabyumva namwe kwa kuntu ibivuga inzara amenyo kwikoza hirya murabizi ipusi irasimbuka irurira iraguruka yakwicira mu nzu yago rero bamushyizeho igitutu umufiririzo bagiye bamukoraho ibiganiro badahumeka ubona ko bari kubwira ribu ngo nimufate yago nk'aho bafashe yago nk'aho bafashe abantu bavugwa mu mwandiko umwe na yago ngo babagire inama bagende bajye kumurega mu mategeko ahubwo bo bagatangira kumushyiraho iterabwoba bavuga ibyo bintu byinshi ibyo bintu rero byaje gutuma yago
akora ikosa nawe ntekereza ko yarebye akavuga ati rino kosa ntago ryoroshye. Yatangiye kuvuga amagambo ku bantu bari bari kumurwanya, harimo abo yavuze ngo base biyahuye ngo kubera ngo babaye abatinganyi, harimo kuvuga ngo bamwe ntago ari Abanyarwanda akabita ayandi mazina, harimo kuvuga ko bamwe bigira nyoni nyinshi kandi ababyeyi babo barakoze genocide yakorewe Abatutsi muri Mata 1994, mbese nawe yabaye nka ya pusi bakubitiye mu nzu, yabonye baramuviriye hindi imwe kandi namwe mwagiye mubona ibiganiro birenze kimwe ama space yamuvugagaho umunsi ku munsi. Yago byaje kuvugwa ko nawe wabyivugiye ariko ntago mbifiteho gihamya, yaje kuvuga ko yageze igihe afungirwa amazi n'umuriro kubijyanye na abatumirwa yakoreshaga mu biganiro. Bivugwa ko hari ababishyuraga, njye ntago nshaka kujya mu mazina y'abantu benshi mw'ibi biganiro kubera ko papasi yanjye ntago ari ibi ngibi, ntago ari ukuvuga umuntu, ntago ari iki. Oya, niba mubona ibiganiro byanjye byatangiye kuri page yanjye ya Instagram na ayimini kuri channel yanjye ya YouTube, kwari ukuvuga ibintu bitagenda muri sosiyete, kureba uko byahandoringwa. Niyo mpamvu ntashobora kugenda mentioning abantu, nubwo hari abagiye babavuga, cyane ko Rib yavuze ko ibyo bintu byo yagiye akoresha bivuze ngo nabo yagiye ashyira mu mwandiko, si byiza kubagarukaho. Ariko nkiri kuri ibyo, nababwiraga ko Yago yapushinzwe bitewe n'ibyo yagendaga akorerwa ama space. Noneho reka tugaruke ku kindi kintu gikomeye yavuzweho n'abantu bari barimo kumuvuga ari kuri space, kandi izo space ziba ziri recorded ziragaruka zikajya no kuri YouTube. Aba content creator ba fake batazi gukora content baragenda bakaziterura bakazishyiraho. By the way, hari n'ikintu nshaka kuzababwira. Mu Rwanda ubundi YouTube ahanini yagenewe aba content creator, umuntu ufata ibintu bye yatekereje, yashyizemo umwanya we, yashyizemo imbaraga ze, akabivuga cyangwa se akabikora, hanyuma biri recorded akabishyira kuri YouTube. Ariko hano mu Rwanda usanga abantu bafata ibiganiro by'abandi bakabya prodinga, bagakuramo amajwi we, bagakuramo amashusho wenda bagasigamo amajwi. Hari nk'abantu bajya babiyama cyane, abo bita ba Kenisi, bamara kuvuga mu gitondo abantu bagafata ibiganiro byabo bakabigira gute bakabya prodinga, nabo sinzi niba bahembwa. Gusa ahantu hatarimo ishusho cyangwa ngo bari indirimbo yakorewe muri studio, akenshi ntago copyright ibafata, bivuze ngo barya ibijurano. Noneho hari ibintu byavugirwaga muri space bikomeye cyane, murabaza abantu bavuzwe muri liste na Yago bamugendagaho cyangwa se bashakaga ibitari ineza kuri we, batangiye kumushinja umwana w'inshuti ye witwa Murigo, bavuga ko ari we wamwishe cyangwa se wamwicishije mu bundi buryo bumwe cyangwa ubundi. Icyo ni ikintu gikomeye cyane, very sensitive, abantu badatinya gufata umuntu bakavuga ngo yishe umuntu. Ibyo ni ibintu bikomeye, mwumve n'abantu babreminga Yago ngo yakoresheje amagambo akomeye, wasanga iriya ariyo ntwaro yari afite yari asigaranye hafi ye, nyuma ko wumva ko yagiye ajya kubarega bakabibunga bikarangira. Hari igihe wenda yavuze ati aba bantu ntago badohoka, ndajya mbarega ibi bintu bavuga, ugasanga ntago bigize gute biri kwitabwaho, wakidefanda nk'uko umutimanama w'umubwira, byarangiza akisanga mu bwoba mu bibazo, akaba yakora iki? Yakwigendera akavuga ati reka njye gukomereza ibyanjye hanze, mu Rwanda ntago biri gukunda. Nubwo
yagiye rero hari n'ibindi byamuvugwagaho, hari na video ye bashyize hanze, nge ntago nshaka kuyigarura hano kuko njyewe kuri YouTube yanjye hari amagambo ntazahavugira, hari na video ntazashyiraho. Gusa yagaragajwe arimo arakora iki, aranywa itabi. Icyo kintu cyashyizwe hanze kuri page imwe ya Instagram na za Twitter cyangwa se X n'abantu bamurwanyaga. Ni ukuvuga ngo rero yago ibyo byose bamuvugagaho bitari bifitiwe gihamya, ariko nanone bitari byiza ko abantu bamumenasa, ahubwo bari kujya bagira inama abantu bavugwa muri ibyo bibazo bakajya gukora iki, kwitabaza inzego z'umutekano zibishinzwe. Aho ngaho rero niho yago nanone ku gapoint ka nyuma mu byatumye ava mu Rwanda, njyewe nk'umuntu utekereza, ntago ngiye nshaka kuvuga ngo nk'umusesenguzi, kuko burya bari abantu bavuga ngo ni abasesenguzi, baraza nyine bakatubwira, najya avuga ko avuga ibintu uko abyumva, ariko burya umuntu yasesengura hasesenguramo, umuntu asesengura ibintu biri muri, tuvuga urugero muri kariyeri ye, usanga umuntu asesengura n'ibintu by'ahantu ataragera, akavuga umuntu akamusesengura atamuzi, nk'ubu se mbabwire ngo ndi gusesengura ibintu bya yago ndamuzi, ntituranahura yago, usibye ko rimwe najyaga nkora promotion n'izindirimbo ze nk'umuntu nkunda nk'umuntu mfana, yago akanyandikira muri inbox yanjye akambwira ati urakoze, tukarenza utundi ducati dukeya, ariko nkamuhiye respect nk'umuntu w'umustari ubasha no kurikoganizinga, sinakomezaga kuvugana nawe nkapowesha. Ako gapoint ka nyuma rero karavuga ngo ibyo bintu koko niba yago yarabikoraga, yarashyiraga amafoto y'abandi hanze akayabakangisha abakobwa, akaba yarakoze icyo cyaha gikomeye kindi navugaga cyo kwica inshuti ye, akaba yakoko yarananywaga urumogi. Ibyo bintu wenda harimo ibyasaba iperereza rinini, ariko hagati aho yahita afatwa agafungwa mu gihe iperereza rikiri kumukorwaho, kuko ibintu yaba ari kuregwa byaba birenze urugero, ntago ari wa muntu wavuga ngo arakomereza hanze bari kumukoraho iperereza, bagomba guhita bamufata bakamubika iryo perereza, bakareba koko ayo mafoto n'amavideo. Gusa bavuga we yavuze ko yigeze kwitaba ribu barabishaka barabibura, ariko nyuma yaje gushyira hanze video ya jihad, kandi nkeka ko kiriya nacyo ari icyaha cyo gukwirakwiza amashusho y'urukozasoni, kandi cyaha gihanirwa n'amategeko, bakagufata bakagufunga bakagukatira ibijyanye n'iby'amategeko avuga. Yago rero ntekereza ko ibyo bintu yabitekerejeho abaye atarabikoze, akavuga ati ibi bintu biri kunsiga izina ribi wacu, riri gutuma abantu banshiraho, riri gutuma abantu banyanga, nta n'akazi ngifite hano, abatumirwa banjye barabanciyeho. Gusa yago ikintu najya ngo mubwire, yaravuze ngo we ntago akiri umunyamakuru ngo kuko afite jeans 50 z'umunyamakuru, akagira jeans z'umunyamuziki 50. Arangije avuga ko ubu atakiri umunyamakuru ari umu content creator. Nge rero yago namubwira nti umu content creator ntago wavuga ngo ibingibi nibyo nakoraga ngo babinkuweho ngo ndagiye, kandi burya ahari abantu ntihapfa abandi, nta muntu wangwa na bose, ikintu gihari wari gukomeza ugaperzistinga ugakomeza ukarega abantu bari kugukorera amakosa, abantu bari kuguhemukira, abantu bari kukwangisha rubanda, wari kugenda ukabarega. Rero ibyo bintu yago yaba yarabikoze, yaba yarabikoraga, yaba atarabikoraga, biri mu bintu byateye umutima we wundi, kuko umuntu agira umutima nama akagira ngo n'umutima hari uyu nguyu utuma tubaho duhumeka tuvuga, upushinga amaraso mu mubiri wose. Ntekereza ko umutima nama we wamubwiye ati yago wowe rero
kugira ngo ugire umutuzo, va hano ujye aho utazongera guhura na bari abantu bawe. Kuko kumuvuga byo nta nuko wenda byajemo leta bigasakuza cyane, ntago bari buburi byo bamuvugaho. Ariko icya mbere ni ugukora, ugakora ugakora ibyiza abantu bakakora bakavuga bikarangira. Ikindi yago nimba yarabikoze yatekereje yuko ibyo bintu niba mukora iperereza bizamufata, kuko Ribu yavuze ko yarari yagiye ari gukorwaho iperereza. Ikindi cya kabiri yaravuze ati niba namfata bakampima baransangamo iryo tabi, akavuga ati ibizo video nagiye nzisohora navuze amagambo agaragaza ko nkoresha izo video muri buku mukobwa yavuze ngo araza kudiringa n'ubwambure bwe. Icyo cyo yarakivuze kirahari birazwe. Rero ibyo bintu nkeka ko byamubujije amahoro mu buryo bumwe cyangwa ubundi, akavuga ati reka nigendere ejo ntazarangiriza kariyeri yanjye mu gihome. Noneho reka tuvuge yago mu kamaro yari afitiye sosiyete yacu mu Rwanda, kamaro yago yari afitiye igihugu n'abagituye. Yago nk'abandi banyamakuru cyangwa abandi ba social influencers yagiye afasha abantu guhindura ubuzima bwabo, yagiye afasha abantu kubonerwa mituwere. Muribuka umugabo bigeze gufasha amubonye ari kuzunguza agataro ahetse umwana, uwo mugabo yamukoreye ikiganiro. Nuko abantu badakurikirana wenda ngo tumenye hirya ejo uko byagenze, gusa twaramubonye, twabonye banyogoye, twabonye n'abandi batandukanye. Hari n'ibindi bitagiye bivugwa kuko yago bavuga ko yari umuntu mwiza, ari umuntu wafashaga abantu, nawe ubwe yivugira ko abantu yagiye abafasha. Abantu bamwe baramubreminga, hari abanyamakuru numvise bagiye bakomana imitwe na wakabiyama cyane, baba bamubwira ati kuba warafashije ntago ari ibintu byo kugenda wirata, nta mugabo ufasha ngo avuge ngo agiye kuvuga ngo uyu naramugaburiye. Ariko nababwiye ko yago yari ameze nk'ipusi bakubitiraga mu nzu. Biriya ntago yahoze abivuga, yatangiye kubivuga arimo akora iki? Arimo yidefanda. Ni ukuvuga ngo rero n'abandi bantu batandukanye n'abo bafite amacano yandi, abo basabe bacita n'abandi bose bavuga ko bafasha ibyo bintu. Nk'umuntu utaragera kuri tere barimo gufasha, umuntu utaravuga ngo wenda baramfashije, umuntu abyemera gutyo, umuntu akabibona kuri kamera akavuga ati igikorwa cyari ugufasha. Njye nta n'ikindi nshyiraho, nubwo naba mfite ikindi kintu mbitekerezaho, mvuga ati njyewe mu nyurabwenge yanjye amagambo numvaga bavuga, uburyo nabonaga bigaragaza, ntago bari bari gufasha ahubwo bari bari gufata amafoto. Byo njyewe mbitekereza mu mutima wanjye, ni hahandi hazira ba bandi bita abasesenguzi agatangira kuvuga ibyo yatekereje kandi wenda atari yo reality. Njye niko mbibona. Nk'umuntu niba akoresha YouTube channel ni urugero, akifata akavuga ngo nabonye, ni urugero Brian niwe bakunda kuvuga ngo yagiye ngo gusura abana ngo ariko ngo buri ababeshya, kuko yakoze video akagaragaza ibyo bintu n'iki n'iki, bakanagenda bongeramo ibindi twebwe tutazi. Kuko nkanjye nk'umuntu utaziranye nabo, njyewe nemera ibyavugiwe kuri kamera, hanyuma nyirubwite yazagaruka akavuga ati wenda bya bintu byari ukubeshya, akavuga ati byari ukubeshya. Ariko biriya ni uguca intege, ni ukugira gute? Nubwo abo bantu wenda bita ko ari abasesenguzi cyangwa babyita bavuga ko baba bari guharanira yuko abantu badascaminga abandi, ariko buri wese afite sense of humor, afite uburyo atekerezamo ibintu, afite uburyo na wareba ikiganiro akagisesengu. Kuko ntibivuze ko nubwo waza uri umusesenguzi ukavuga ukica diro z'abandi, ntibivuze ko uri bufashe ari bukomeza agafasha. Ubwo rero tugikomeje yago ibyo ngibyo niwe wagiye abyivugira, hari n'abatanga ubuhamya bamuvuga kuva muri secondaire aho yakoze hose.
noneho reka icyo tugishyire ku ruhande kirazwi. Ikindi kintu yago yakoze gikomeye gikomeye cyane ni uburyo yakoze ikintu bita kwinjira muri kariya y'umuziki agahitaza agapopinga. Yago yaraje aduha indirimbo imwe turayikunda, yago n'izindi ndirimbo zose yashyizeho ni nziza. Yago ni umuntu njyewe mbona ko ni umuntu uzi kuririmba, kandi umuntu uzi kuririmba ntibivuze ngo aba azi kubyina. Hari video yakoreye i Buganda abantu mbona basaze. Biriya nibyo yagwarwanya, nibyo yanga kuba waza kuvuga ibintu bibi gusa ariko ibyiza ntuze ngo ubivuge. Biriya ni ukwica umuntu ahagaze. Ni ukuvuga ngo nanjye ngitangira YouTube channel mbahe story, ababizi barabizi no mureba mu makomenti y'amavideo yabanje muzabibona. Ni channel ya vlog, nari ndimo nkora ibintu bya vlog, ariko njyewe purpose yanjye ni ukubwira isi yose nkayereka u Rwanda, kuko nabaga ndi kubereka mu Rwanda, mbereka culture, mbereka uburyo u Rwanda ari rwiza. Ntago rero nerekaga abanyarwanda gusa, nerekaga n'abantu b'abanyamahanga. Kandi ubu ngubu mu Rwanda majority ndakeka abantu bazi icyongereza cyaba cyumva, nubwo yaba atakize ariko cyumva nk'uko nanjye ntakize. Ariko communication ntago hano umuntu aba yaje kwigisha icyongereza, kuko abatari abanyarwanda barabyumva ijana ku ijana. Abatari abanyarwanda bumva icyo umuntu ari kuvuga, nta nubwo gusubirishamo cyangwa ngo avuge ngo iki oya. Ariko umuntu muvuka hamwe, umuntu kureba akavuga ati uyu muntu ubyibushye gutya, ati ntago mwiyumvamo. Umuntu wa Madrid se wavuga ati wende byo ngibyo by'abantu, ugasanga nyine umuntu yibereye mu bindi aho kugira ngo arebe icyo uri gushyira hanze. Yago rero ni he's a great performer, kuko kuri live rwose yago ntago wavuga ngo live ye ngo uri kumva ngitandukanye nibyo yaririmbye muri studio. Ya ari mu bantu kabisa beza bakizamuka. Yago ndakeka agiye kumara imyaka ibiri mu muziki, ariko yago buriya ntago ari ukuvuga ngo agiye kumara imyaka ibiri mu muziki, ahubwo yawuhozemo. Nta kuntu wambwira ngo yari umunyamakuru yagendaga joining abahanzi mu ma studio, ama live, ama record session. Ntago nkeka ko yago ari umuntu wari uri mushya mu muziki, ariko hari ibitego yatsinze mu muziki bitageze byacivingwa n'abandi bantu. Ariko yago mu bintu mu gihe gitoya yamaze mu muziki amazemo, hari achievement amaze kugeraho muri icyo gihe abahanzi banini ndetse n'abatoya batigeze bageraho muri urwo rugendo ruto tuvuge rw'imyaka ibiri. Urebye views yago yagiye agira, biragoye ku muntu uwo ari we wese kuzigira ku ndirimbo ye ya mbere. Nubwo abantu bamufashije kandi nibyo tuba tugomba gufashanya, ni byiza, ariko views zigaragaza ko abantu bakunda umuziki. Sinumva ukuntu wowe wumva cyangwa se ukifata ukagenda ukavuga ngo yagwarajwigira. None se abantu baba bari kumva imiyugiri kuri YouTube bikagera hagira miliyoni, ibihumbi magana abiri, ibihumbi magana atanu. Hari abahanzi benshi ibyo bintu batabigeraho. Rero tujye tugira good vibe no bad energy kuri iyi mihanda, kuko imihanda niyo kudushimisha, siyo kutubabaza. Iyi ni indi si ya kabiri wicara uri wenyine wari ufite ibibazo byo ku isi isanzwe, ukaza hano kuri YouTube cyangwa se ukajya kuri social media zindi ugafiringa out of the nature, ukagenda ukinjira muri iyo si, noneho bikagufasha kuruhuka, kurelaxing. Ariko nimba ugiyeho ugasangaho inzangano, ugasangaho amagambo mabi, ugasanga abantu barimo baratukana, nibyo bibaho kuri social media zo mu Rwanda. Sinzi impamvu abantu bo mu Rwanda kuri social media, aba influencers, bumva bahembwa n'amagambo mabi kuri bagenzi babo
bumva bahembwa no kuvuga nabi kuri bagenzi babo. Yaguye asohora indirimbo ntube wabivuga, ahubwo ukaza kuvuga abo yateye inda. Guterana inda ni ibintu bisanzwe. Umukobwa yateye inda si umutini. Umukobwa yateye inda hari procedure bicamo kugira ngo ubwo bufasha nimba atemera umwana ababyire. Nabo si abantu batangiye ibiganiro, umuntu aravuga ngo aratwite n'inda ntiragaragara, umwana bamumwegetseho si umugore we. Ni gute si uzambwira ngo umuntu muramushinja inda gute kandi mutari muhari baryama? Yemwe nubwo baba baryama, nkuri wa mukobwa numvaga avuga ngo yavuye ahangajya ahangava ahangajya, kuki mwahisemo kuvuga kariya ngo wayimuteye? Umuntu ashobora kuza akakubwira ngo runaka yanteye inda, ariko ntago ubyemerewe. Hari abantu njyewe njya mbona, kwanza ntashobora no gukora amasubscribe, n'ikiganiro cyaba ari cyiza ntago nshobora kukireba kuko mbazi mu matiku. Izo channel sinazi mentioninga, ntago nshaka kwiteranya, ariko hari abantu batagira ibintu byubaka. Ni kimwe n'aba bantu bibanda muri content zo kuvuga ngo ubuhamya. Buriya buhamya muba mubutubwira ngo butumarire iki? Ngo umugabo wanjye ngo ijoro rya mbere ngo yaranciye inyuma ngo arongora undi muntu, ngo umugore wanjye ngo yaryamanaga n'umukozi VP. Izo ngizo nimba byaragiye ugasanga umuntu nize episode ahoza ahoza. Cya mbere cyo aba young age bazagira ubwoba bwo gushaka, kandi urugo niryo zingiro ry'ubuzima bw'umuntu. Mu gihe uvuye mu myaka yawe mitoya, ukenera umufasha, ukenera umuntu muzajya mubana mu buzima bwawe bwose, uzajya ugufasha nawe ukamufasha, mugakora umuryango. Nimba iwanyu mwaravutse muri babiri, for example nkanjye wacu twavutse turi babiri, urumva ntabyaye na petit frere wanjye ntabyare, ubwo sefin byaba birangiye. Icyo kintu ntawe gitaniye na bamwe bashishikariza abantu ibintu by'ubutinganyi, biriya ni uguca umuryango, biriya ni uguca biriya bintu ni byo bishishikariza abantu kudashaka, gutinya urugo, gutinya abagore, gutinya abagabo. Biriya ni nko guca igihugu imizi, kuko abantu nibo gihugu. Ejo n'ejo bundi tuzasaza, bamwe babaye abatinganyi, abandi batinye gushaka, byarapfuye byarazambye. Ubwo rero ibyo reka tubishyire ku ruhande. Yago amaviews ye ngira ngo murayabona, n'ubu mwagenda mu gacheking. Ikindi cya kabiri, yago yagiye akorana collabo n'abandi bantu bari international. Umuhanzi nka yago usohotse ejo bundi agakorana indirimbo n'abagabo bakomeye b'Abanyanigeria, harimo nk'uwo bita Ketchup, murayizi indirimbo bakoranye bita Calypso, harimo uwo bita Fioki baherutse gukorana indirimbo. Ibyo ari byo yago yavugaga ejo bundi ko abanyamakuru badashobora kubivuga. Ibyo ni byo yago yavugaga ejo bundi ko abanyamakuru badashobora kugira gute kuvuga ko yasohoye indirimbo n'umuhanzi uzwi ukomeye w'Umunyanigeria, wagiye ukorana indirimbo na Batwa Savage, wagiye ukorana n'abandi bantu bakomeye bo muri Nigeria. Bakoranye indirimbo imaze nk'iminsi nk'itatu cyangwa ine, mwagenda mukayireba. Ubwo rero urumva ibyo ni ibintu yago ubona ko akora kandi agakora neza. N'ibiganiro mwagiye mubona ko yago ibiganiro bye byagiye biba successful muri kariyeri. Ikintu rero njyewe navuga nanabisabira, nk'uko nababwiye ngo cano yanjye niyo gukosora ibintu bitagenda, nubwo bitakosoka ariko tugomba kubivugaho tugasharinga, hanyuma nawe ureba uvuga, ujye wirinda kwa abusing abantu. Ugasanga umuntu ari kuza muri comment arimo aravuga araguca intege ngo ntushoboye kuririmba, ese iyo aririmbye agashyiramo amafaranga ye urahomba? Ese aririmbye ukareka kubyumva wabiki, ariko ukareka kujya kumuzanaho ibibazo kuko ari amagambo mumubwira cyangwa mumwandikira muri comment aramubabaza, yibuka amafaranga, imbaraga, amajoro yaraye muri studio? Reka kuzumva ariko reka kuno kumuca intege no kumwangisha abandi bantu. Kuri social media rero reka duse nk'abajya inama tuvuge
ibintu uko biri. Murazi abanyarwanda nyine bari sensitive mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ntago ubuzi njye ubwira ibibazo mfite, ntago ubuzi uri gusoma iyo comment ashobora kukugirira urwango atakuzi, ejo mwahura akavuga ati riko sha nagarewe wavugaga nabi pondati, akaba guteye ingumi. Icyo ni ikintu cyumvikana. So tugerageze tujye tureba ibitureba, umuntu numubonaho ikosa ntuze kuryanika ku karubanda kera n'ubundi abantu bahaniraga abandi ahiherereye. Ntago rero ibyo bintu ari byiza, nimba yagumuzi niba ari gukora amakosa mufata umushyire ku ruhande, umubwire ati ibi bintu ntago ari byo, umwegere umugire inama, nawe ibindi ni ukuza kumwanika. Ni nk'ariya amavideo ngenda mbona ngo y'abantu ngo bamufashe ngo avuye hanga arasimbuka avunika amaguru, iriya video se imaze iki? Ije kumwanika, ije kumuteza abantu, nta kindi urebye muri rusange, ntari bukosoke witeranyije nawe. Usibye ko already nkeka ko umuntu ujya gufata video nk'iriya akayishyira hanze n'ubundi ntago ababanye neza n'uwo muntu ashyiriye video ye hanze. So rero reka tujye tugerageza urebe content zawe ukunda, nubona ibintu utabyishimiye urivinge uveho, nubona ubyishimiye vuga comment nziza. Hariho n'izindi comment ziri negatifu ariko zitagize icyo zitwaye, ushobora kuvuga ati wenda uba wicaye ahantu hagaragara gutya hata ubutaha wenda uzagerageze ugire gutya. Iyo ni comment iri itari positive ariko iri yubaka, iri constructive. Ni byinshi twakora, gusa reka tujye dufatanya, dufatikanye twubake iki gihugu nkaho ari twebwe tugomba kukibamo. Two kuba mu gihugu tumeze nkaho hano atari iwacu ngo wenda nihapfa nzajya ahandi. Ndabizi neza ubuyago, hari ibintu byinshi amisinga hano, nubwo avuga ko Uganda ari second home ariko hari ibintu amisinga hano. Yari afite inshuti nyinshi hano, yibuka ahantu yajyaga atabanyikira akagenda abantu be, ariko ubu ari kubimisinga ibyo byose, harimo arabimisinga kubera ko atari mu gihugu cye. Reka rero nk'uko bavuga ngo turi imbaraga z'igihugu, nk'uko ari twe benshi urubyiruko, reka tuzamure igihugu cyacu kandi tuzamurire hamwe. Apana ngiye guterura ngo wowe hano ugende unegeke bigende gutya. Oya, reka twubake igihugu tuzamukire hamwe, ubundi tuzareba uko ejo hazaba. Gusa icyo nzi cyo, iyo mwakoze neza inzu yubakiwe ku musingi mwiza irazamuka, ntago ihungabana, imiyaga inkangu ntago ziyikoraho. Ubwo rero ndakeka hari ikintu mukuyemo gitoya. Reka mbareke, ndabona kamera yanjye irimo irancanga n'umuriro ugiye gushiramo. Reka dusubire ku kindi kiganiro, ndabakunda, mwari kumwe nanjye DJ KGL. Ciao, Imana ibarinde. Niba ubona ari byiza, niba wumva na byagenze neza, shyira muri comment wituzana hano, ukande kuri subscribe button, nurangiza ukore na all notification kugira ngo ikiganiro cyanjye n'inyaprodinga uhita umenya yuko cyagezeho. So ciao, reka dusubire ubutaha. Bye.